Yesu ashimwe bene data. Ndashimira Imana kubw'ubu buryo dushobojwe nayo kugira ngo duterana kwacu gukomeze nubwo turi muri guma mu rugo, kandi ndashimira n'Imana kubw'amatini udufasha kugira ngo dukore umurimo nk'uyu. Reka dusenge Imana, duhuze umutima, dushime Imana. Turagushimiye Mwami Imana kubw'aya materaniro, tugushimiye kubw'ijambo ryawe, kandi ndasenze ngo amagambo nyuza mu kanwa kanje n'ibitekerezo by'imitima ya bene data n'iyanjye aho bari hose, Mwami bikubera igitambo gishimwa nawe kuri iki cyumweru kubwa Yesu Kristo Mwami wacu. Amen. Natangiye mvuga ngo ndashima Imana, ndayishima rwose kubw'ubu buryo. Igihe bavugaga ngo guma mu rugo, insengero zirafunze, ntabwo nahise ntekereza ko tuzongera kubona ubundi buryo bwo guhura, ariko ndashimira Imana, ndashimira n'abantu Imana yakoresheje. Prosper yatwibukije ko twagiraga amateraniro kuri Zoom, ati mbe ntitwasubiraho, ni Imana yabimwibukije. Warakoze Prosper, kandi ni amahirwe yo kuba dushoboye no guhura kuri Zoom. Ndagira ngo mbabwire ngo Imana ni Imana y'ibihe byose. Uyu munsi ijambo dusangira turarisanga mu gitabo cya Daniyeli, igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, igice cya 2. Turahera ku murongo wa 17 tugeze ku wa 24. Umutwe w'amagambo nifuza ko dusangira uri muri icyo gice, uravuga ngo nuko ibyo bihishwe bihishurirwa Daniyeli. Nuko ibyo bihishwe bihishurirwa Daniyeli. Reka dusome iyo mirongo vuba vuba, hanyuma ndayivugaho gake, tuze gufata umwanya wo gusenga no gusengera ibihe turimo. Igice cya Daniyeli, umuhanuzi Daniyeli, igice cya 2, duhereye ku murongo wa 17 kugeza ku wa 24, haragira hati: nuko Daniyeli ajya mu nzu ye, abwira bagenzi be Hananiya na Mishayeli na Azariya kugira ngo bingingire Imana yo mu ijuru ibyo bihishwe, ngo bagirire imbabazi batarimburanwa n'abanyabwenge bandi b'i Babyloni. Nuko ibyo bihishwe bihishurirwa Daniyeli mu nzozi yarose nijoro. Maze Daniyeli ashima Imana yo mu ijuru ati: izina ry'Imana rihore rihimbazwa iteka ryose, kuko ubwenge n'amaboko ari ibyayo. Niyo inyuranye ibihe n'imyaka, niyo yimura abami ikimuka abandi, igaha abanyabwenge ubwenge, n'abazi kwitegereza ikabaha kumenya. Kandi ihishure ibihishwe by'ahatagerwa,
izi n'ibyo mu mwijima umucyo ubana nayo. Ndagushimye ndaguhimbaza wowe Mana y'abasogokuruza, umpaye ubwenge n'ubushishozi, musobanuriye ibyo twagusabye, kuko utumenyesheje ibyo umwami ashaka. Nuko Daniyeli ajya kwa Ariyoki wari wategetswe n'umwami kurimbura abanyabwenge b'i Babuloni, amubwira atya ati, nturimbure abanyabwenge b'i Babuloni, ahubwo nshyire umwami musobanurire ibyo ashaka. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Ibi bihe Daniyeli yari arimo ntabwo byari byoroshye. Daniyeli bari bamuhamagaye, umwami amubaza ikibazo gikomeye yari yabajije abanyabwenge b'i Babuloni n'abakonikoni, bananirwa kubisobanura kuko umwami yababajije ibintu bikomeye. Yarababwiye ati, narose inzozi ndazibagirwa, none umbwire inzozi narose, umbwire n'icyo zisobanuye. Ntabwo byari ibihe byoroshye kuri Daniyeli. Ni nk'ibihe turimo bya Covid, natwe ntabwo bitworoheye nk'abanyarwanda, ntibitworoheye nk'abakristo, ntibitworoheye ariko nk'abatuye isi kandi ntibitworoheye. Ntabwo ari iby'abanyarwanda gusa, n'iby'isi yose ni ibihe bitoroshye. Iri sengesho rya Daniyeli turaryigamo ibintu byinshi. Aho nakuye umutwe havuga ngo ibyo nuko ibyo bihishwe bihishurirwa Daniyeli. Mu mwanya wa Daniyeli washyiramo izina ryawe. Ibyo bihishe bigihishurirwe. Ibyo bihishe bihishurirwa Aneti, bihishurirwa undi muntu wese, ushyireho izina ryawe. Reka turebe amasomo twakura muri iri sengesho rya Daniyeli. Aravuga ati, izina ry'Imana rihimbazwe iteka ryose. Haleluya, amen. Izina ry'Uwiteka rihimbazwa iteka ryose, mu bihe byose, no mu bihe bya Covid, no mu bihe bya guma mu rugo, izina ry'Uwiteka rihimbazwa. Akaduha impamvu izina ry'Uwiteka rigomba guhimbazwa. Ndagira ngo mwumve neza izi mpamvu Daniyeli yaduhaye. Icya mbere yavuze ngo rihimbazwe kuko ubwenge n'amaboko ari ibyayo. Haleluya, amen. Ubwenge n'amaboko ni ibyayo. Hari ibijya bitandukanya abantu n'Imana. Ni ubwenge. Umuntu kuba umunyabwenge, akumva ibintu byose arabyumva, akumva arabikurikira, yakora ubushakashatsi bigakunda, akajya mu mashuri akiga impapuro akazibona, akabona first degree with excellence, second degree, third, kagira PhD, bakamwongera ku matitire ngo ni doctor, ni reverend. Ayo ngayo bya bindi muzi duhatanira nawe. Iby'iyi si yita ko ari ubwenge, ngo ubwo nabwo ni ubwayo. Kubw'ibyo izina ry'Imana rihimbazwa. Arongera aravuga ngo amaboko, umuntu kuba umunyamaboko, kugira amaboko, ukarwara intambara ukanesha. Iyo tuvuze amaboko mu gisirikare babyumva cyane. Umusirikare ufite amaboko, igisirikare gifite amaboko, nuko kijya mu ntambara kikavana y'intsinzi. Ngo ayo maboko nayo ni ay'Imana. Kubw'ibyo izina ry'Uwiteka rihimbazwe iteka ryose. Haleluya. No mu bihe bya Covid rihimbazwe. Muri iyi minsi abantu barimo bakora inkingo y'iki cyorezo, abantu barimo bazana imiti ishobora gufasha, abo nabo ubwo bwenge nabwo ni Imana ibutanga. Ikindi tugomba guhimbariza Imana, niyo inyuranye ibihe n'imyaka. Haleluya. Imana inyuranye ibihe n'imyaka. Reka mbabwire bene data ngo ibi bihe Imana yacu izabinyuranye. Iraje ibinyuranye, izabinyuranye n'imyaka. Tujye tuvuga ngo ya myaka harimo Covid, ya myaka y'icyorezo, ya myaka twambaraga agapfukamunwa, ariko hazaza imyaka inyuranye n'iyi ngiyi.
hazaza ibihe binyuranye n'iyi ngiyi. Kubw'ibyo izina ry'Imana rihimbazwe. Ikindi ngo Imana ngo abazi kwitegereza ibaha kumenya. Haleluya. Hari abitegereza ariko ntibamenye, ariko ngo Imana iyo yaguhaye uritegereza ikaguha no kumenya. Ubumenyi nabwo ni Imana ibutanga, kubw'ibyo ihimbazwe. Ikindi ngo kandi ihishura ibihishwe by'ahatagerwa. Izi ni ibyo mu mwijima, umucyo ubana nayo. Haleluya. Imana ibona ibihishwe, bya bindi tuzi dukora turi twenyine, bya bindi twihererana, za ngeso zatubayeho akarande, bya bindi byanze gucika, ya migozi, ibyo nabyo Imana irabibona. Umucyo ubana nayo uramurika ikabihishura. Kubw'ibyo izina ryayo rihimbazwe. Nakunze Daniyeli ko yagiye kwihererana na bagenzi be, akababwira ati nubwo turi mu bihe bibi ntabwo dukwiye kurimbukana n'aba bantu, reka tubwire Imana yacu duhishurire. Ahubwo arongera asubizaho, twasomye mu cyanditswe ngo aragenda abwira uwari ushinzwe kurimbura, aramubwira tutarimbura abanyabwenge b'i Babuloni, utabarimbura kuko umuti wabonetse, utabarimbura kuko Daniyeli ahari, utabarimbura kuko yihereranye n'Imana ihishura ikamuhishurira. Bibarimbura ahubwo reka nje kubwira umwami ibyo yarose n'icyo bisobanura. Mu bihe nk'ibi bene data, kuko Imana idufite, kuko hakiri abakristo, kuko hari abantu batarapfukamira Bayali, kuko hari abantu bahanze amaso Imana, reka isi ikire ku bwacu, reka isi ye gushira ku bwacu, reka isi ye kurimbuka ku bwacu. Oya, Imana iduhishurire, Imana ibane natwe, kandi Imana idukoreshe kuzanira umugisha abatwegereye. Reka dufatanye dusenga Imana, duhuze umutima kandi dusenga Imana, twizeye ko ibihe nk'ibi Imana izabinyuranya. Mana uzi byose, ushobora byose, uhe abanyabwenge ubwenge, abitegereza kumenya, uduhishurire ibihishwe, uduhe gutungisha benshi mu bihe nk'ibi. Tuguhanze amaso Mana, tuguhaye icyubahiro, tukweguriye abarwayi, abamaze gusangwamo iki cyorezo, tukweguriye mwami abafite ingorane z'uburyo butandukanye badashobora kubona ibibatunga, tukweguriye Mana abakene, tukweguriye Mana abatagira kivugira, abadafite kivurira. Mana tukweguriye abapfushije ababo, bari mu bihe byo guherekeza ababo, bari mu bihe byo gutandukana n'abo bakundaga. Abo bose turabasengeye, tubazanye mu biganza byawe Mana, ngo babere Imana mu bihe nk'ibi, ubanyuranyirize, ubahe ibihe binyuranye n'ibi bikomeye, ubahe ibihe byiza, ubahe ibihe byiza Mana. Dusengeye igihugu cyacu, dusengeye itorero ryawe, dusengeye mwami isi yose. Turasenga ngo mu bihe nk'ibi utubere Imana, udukomereze ibyiringiro, udukomereze kukwizera, uturinde gukuka umutima no kugira ubwoba mwami, ahubwo uduhe kuguhanga amaso no kubana nawe. Udukirize iki cyorezo mwami mu gihe gikwiye, tunyuranirize ibihe Mana, uduhe ibihe bitandukanye n'iby'iki cyorezo mwami. Abantu turarambiwe, abantu turarushye, ariko ntabwo turuha kuguhanga amaso, tuguhanze amaso wowe wenyine, udukorera ibikwiye. Kandi mu gihe gikwiriye Kristo uturemere ubuhamya bushya, uri Imana. Reka twongere tubwire Satani yumva ngo Satani ntiyigeze anesha, Yesu yaramunesheje kandi Yesu aratuneshereza. Satani ubyumve ngo ibi bihe ntibizahoraho, ibi bihe bizashira, kandi twebwe tuzasigara, kandi twebwe tuzakunesha, kuko umwami aturwanirira.
urakoze uri Imana, ubane n'abantu bose mu ngo zabo aho bari, ubane mwami ushoboza abantu kuguhanga amaso, ushoboza abantu kugusenga, ushoboza abantu gusoma ijambo ryawe. Mwami reka ibi bihe byo kuvugurura imibanire yacu nawe, reka mwami ibi bihe by'umwuka wacu gukura, byo gutera intambwe mu ijambo ryawe. Urakoze, dusengera abayobozi bacu Mana, turabasabiye abayobozi b'igihugu, turabasabiye bahora mu nama, bahora bari maso, bahora bafite imigambi myiza kuri twe, bahora batekereza icyo bakorera abaturage. Mana abo nabo nawe wite ku byabo, ubwo batwitaho wite ku byabo, ubwo batwitaho ubiteho, ubarindane n'imiryango yabo. Mwana tubasabiye ubwenge bw'ubuvajuru, tubasabiye kumenya bamenyeshejwe nawe, tubasabiye amaboko aguturukaho. Uri Imana, ibidukwiriye biduhera ubuntu kubwa Yesu Kristo umwami wacu, amen. Mwakoze cyane, turashimana Prosper yibagiwe kwishima. Mumumpera amashyi cyangwa flowers kuri Zoom birashoboka. Yakoze cyane, twabakiriye mwese abashoboye kuza, kandi ubu ni uburyo nabwo dushimira Imana ko guma mu rugo yaje hariho uburyo dushobora gukoresha tugakomeza tugaterana. Nongera kubibutsa ko iki atari igihe cyo kuganya, ni igihe cyo kwihererana n'Imana, tugasengera bagenzi bacu, tugakunda bagenzi bacu, usaba Imana ikwereke umuntu umwe, babiri, batatu, abo washobora bitewe n'ubushobozi dushobora guheka muri iyi minsi mibi. Hakagira umuntu urya kubera ko wamugaburiye, hakagira ubona aho arara kubera ko wamwishyuriye. Icyo washobora cyose, icyo Imana igushoboza aba ari cyo ukora. Twifatanije n'abatanze amashimwe n'abandi batayatanze, amashimwe yose ari mu mitima yacu Imana iyakire. Reka dusenge Imana. Imirimo wakoze Mwami Imana ni myinshi, hari iyo twibuka, hari iyo tutibuka, yose utwemerere tuyikusanyirize hamwe, tukuramburire amaboko, tuguhe ishimwe kuko urarikwiriye. Ishimwe ni iryawe. Turagushimiye kubw'ubu buryo bwo gushobora guterana no gukomezanya no guhimbaza Imana. Tugushimiye buri wese wagize uruhare Mwami, tugushimiye Martin kubw'umurimo ukomeye adukorera mu bihe nk'ibi, adufashamo kugira ngo itorero rikomeze. Mana tugushimiye Prosper, tugushimiye Shadrach, tugushimiye bose n'aba bandi bateranye n'abari abana bato, tubazanye imbere yawe, turasenze ngo tubere Imana buri muntu mu ruhande rwe Mwami. Tewo turamukwibukije atari kumwe n'umuryango we, umurinde kandi umurindire umuryango aho uri. Kandi Imana icyo dusaba cyane ni ukugira ngo dukurireho iki cyorezo mu izina rya Yesu. Mana isi yabuze igisubizo, ariko wowe nturakibura kuko nta kikunanira. Tuguhanze amaso ngo uduhe igisubizo kivuye mu ijuru kubw'iki cyorezo. Mana utabara isi, kandi Mwami turasenze rwose ngo urebe akababaro kacu, urebe agahinda kacu, urebe kunanirwa kwacu, wumve kuganya kwacu, maze Mwami uduhe igisubizo gikwiriye. Kandi Mana yacu icyo dusabye cyane cyane udukomereze kwizera. Ikindi ni uko tuzi ko uri kumwe natwe Mana, reka natwe twumve kuko uri kumwe natwe. Dusengeye abarwayi ubane natwe, dusengeye abapfushije ubahumurize Mana, badafite ibyo kurya ubacira inzira, utubere Imana. Kandi Mwami nk'uko Daniel yavuze, utunyuranire buri gihe, uri Imana inyuranyiriza n'imyaka. Mana uduhe imyaka itari imyaka yo twibukamo ibibazo byinshi. Bana natwe mu ngo zacu, buri wese ahari muri guma mu rugo, ubane natwe mu midugudu itandukanye, mu tugari dutandukanye, mu turere dutandukanye, utubere Imana muri byose. Kandi amahoro utanga aruta uko ubwenge bw'umuntu bwabyibwira. Arinde imitima yacu n'ubwenge bwacu n'iby'abacu tubana nabo,
kugira ngo tumenye Imana kandi dukunde Imana n'umwana wawe Yesu Kristo, kandi umugisha w'Imana Data, Umwana n'Umwuka Wera bibane natwe twese, bibe ku gihugu cyacu, bibe ku itorero ryacu, ubu n'iteka ryose. Amen. Amen.